Wamubwije. Iyo nigomwe nkirinda kwambara neza, ubu ngewe ntabwo naberwa no kwambara ikanzu nziza, ntabwo naberwa no kugira umugitandi mwiza, nkagira agakweto keza gashinguye, nkajya mu muhanda nk'abandi bakobwa. Nirinze kujya mu rugo rwanjye hejuru yanyu mutarakura, mwa mbobo. None reba ibintu mama. Nyine. Ubu maze kubyara abana bangahe se hanze? Nyine bana wampaye amafaranga yo kwishyura, ubwo nabo koko barayambaye. Waraje uravuga. Ugize ubwoba bwo kubikubwira. Wagize ubwoba. Ubu ndakureba nkumva Imana indinde kongera kugukoramo, ko nasiga nkumaze nk'umwuka. Uramurashonda muyushondana 100%. Nawe wicare akandi na musaza wawe mujye guhinga, turi kumwe. Icara uhinge, reka iryo shoto. Nta, ntabwo nzahinga. Wigize umusore ahingisha igiti. Nhingisha igiti. Ahinga. Ntabwo nzahinga. Tumuka mvuze imbere, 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 nta. Mubwire, ni wowe usigaye. Musaza wawe ngo bamwirukanye, sibyo? Ugomba gukora ugakuramo esheke ya musaza wawe. Wowe nuzana ibingibi ukigira indangare, nta n'imyuga nzakuriye. Nkubwize ukuri hakiri kare, nushaka ushyireho, sibyo?